Nta na nyirabyo bigira se. Mu kimwese noneho banza nkashinga ku mbago. Nope. Ibigori ko mbona ari binini byashishe kabisa, byabonye shisha kigori, shisha kigori. Amazi. Amazi. Ayiyeya, nta kintu nari mbonye hano. Kuno munsi wabona bamfashe bakamvunagura aho nahereye, niba ako kaze mbanze cemo kimwe nguruke sha. None se kumfashe we? Ibi ni ibiki? Ese ibana ikigori? Hano ni mu kwawe uje gucamo ibigori? Hano naguze ejo bundi ta. Uze ryari igihe? None se ibyo ngibyo byari birimo? Ibi bigori mbihinga nari ndi kumwe nawe. Ese Oya mbwira. Oya. Uretse mbihinga ndi kumwe nawe. Batonze tuvugane nyine. Ninde wakohereje hano? Ninde wakohereje hano? Ninde wakohereje hano ngira? Batonze tuvugane nyine. Mbwira ibigori ibi. Ikigori. Uciye n'icyumye cyangwa geraho. N'imbuto. Umurima ni uwawe. Uti ni uwawe. Oya, ntabwo nari. Umurima ni ugwawe. Ugu ngugu ni we. Batonze. Kandi shange nzazica umuntu. Baragufunga ta. Ibyo ngubu mu murima wanjye. Ibigori. Wowe ninde wakusanya hano? Urafata umuntu gusa. Ninde wasanye uyu muntu wakoresha umu ngumu? Umungumu. Mbwire vuba. Mbwire. Vuga buri ukuntu. Ibaze impamvu byashyizemo. N'imbeba zirya ntabwo ari. Urakeye n'icyumye cyeze gutya. Oya, batonze nyine tubanze tuvugane undi kwe gato. Dore ibigori dore. Baze fata umwana. Gira vuba wowe. Mundi mama wari he? Nshaka mama wawe. Ubwo niwe ukoca. Nope. Ubwo niwe ugira ute? Niwe ukoca. Wapi, ntabwo ari. Dore reba nawe. Yego nawe shyira mu gaciro. Urebe. Nose ugitoye he? Hano ni mu murima gwawe. Uretse ko Ahangaha ni mu murima gwawe. Sawa, ngaho nta bifata gutya tuzahura. Ujye he? Ikigori ushobora wagihekenya wowe. Oya, ikigori wagihekenya ubwiguhaye. Ikirindi cyane bwawe. Oya. Niko. Imbwa zigasarura. Rero simba mbyumva. Kwangagiraho. Tunzi hano. Ayashyiramo imbwa ni 500. Ariko ibigori bya burburete. Ushakisha imbwa. Ese wa mbwa we? Ikigori ndiye. N'ikigori ndiye. Bitaryoshye. Ramayi uramenye ako kantu Ariko ni ni bwoko kabi. kisha. Nabiga biraryohe. Aha, ntabwo biryoshye. He shot you. Wa mbwa we? Uzapfa nabi. Are you going by boss? Reka mbwire Satan, reka mbwire nuze we, reka mbwire ngenda ku maturo ya barakatu yashyizeho.